Ese ni njye waguterese? Niciraho akankubita umugeri. Agahenge. Baramuhaye agahenge, simwumva. Reka mbabwire, njye hari ikintu avuga nkumva ntabwo ndi kucyumva neza. Nkari mvuga nindeka tukagisimbuka, ntabwo ndi bube nyuzwe. Noneho mbivugiramo. Iki gishatse no gusobanura cya kindi yuko twavugaga ngo ninde uburana cyane, si Ntabwo ari wamburanyaga. njye, ntabwo. None ko wari wemeye ko wiharira ijambo, ubwo urumva no Ntabwo kuburana atari uburana byemeye, cyane. Uko abantu Hello, hello, muraho neza abantu bacu dukunda cyane, tubahaye ikaze kuri Aaron Ron and Sonia. Sonia. Ni ukuri murakaza neza cyane, kandi nanone twongere tubashimire. Reka twongere nanone tubashimire yuko mwakoze subscribe, mukaba muri kudukurikirana, mutwereka urukundo, mukanda subscribe inshuro, okay, si nyinshi, ariko abaje bose, okay, n'abakaze subscribe bakaba bakiri gutanga like na comment, ni ukuri N'abakirimo turabashimiye guka cyane. N'abatarakanda namwe ntarirarenga, ni ukuri ndukandi. Ni ukuri murakoze cyane kuba mwongeye kugaruka aha uyu munsi rero. Black. Yeah. Uyu munsi noneho rero gahunda ihari imeze gutya. Uyu munsi tugiye ni ibibazo twanditse. Noneho ntabwo ari ikibazo nyine umuntu umwe yibaza ngo akibaze undi, hoya, ni ibibazo byo muri rusange Reka tugiye kubaza, tugiye umuntu akajya nyine tuzajya Umva, tugisoma. Kubisobanura biragoye, reka dutangire. Oya, tuzajya kamaze mbabwire, tuzajya tugisoma, noneho dufatanye kugisubiza nyine, ngewe nawe gusa, apana mwe. Okay, reka dutangire noneho. Ni wowe, ariko kiriya kirasobanutse. Oya. Ni wowe watangije relationship. Relationship tuvuga dutangira gukundana byatangiwe Njyewe se nande? Byatangiye Njyewe? gute? Ese ni njye waguterese? Ushobora kutanereta, ariko ninde wabitangije? Uribuka ko ari wowe n'ubundi twabanje guhura, urampamagara tukaganira nyine, aho byatangiriye niho mvuga. Hey. None se na biriya byose urabizanamo? Kandi turi kuvuga aho byatangiriye, kuko urumva ntihariya byatangiriye. Reka maze matere inkuru hano. Uyu mugabo wanyu hano Wanyu? No, wanyu. Noneho hano agire gutya, njyewe nakunda kubona abakundi bakobwa bakunda kubazanya nyine utubazo, babaza abasheri babo cyangwa se abandi bantu bagiye kuba inshuti nabo bakababaza ngo ese ukunda iki, ngo ukunda kurya iki, nyine utuntu nk'utwo. N'abahungu ariko barabibazaga. Nawe ngewe nk'umuntu twari dutangiye kuvugana, tutaraba ari inshuti cyane. Mbwa rero Oya, ngewe nkunda utagiye kubana kure. n'umuntu, urumva nkunda kugendana n'umuntu Muziranye. tuziranye. Nyine utagiye kure, nanjye nicyo navugaga, twarahuye. Ariko mubanze mwumve kano kantu kamwe Urumva k'ukuntu ibintu yankoze. Yifate, urumva hari igihe twari twashwanye, noneho ndamubwira ngo njye mpita nivumbura ngo njyewe ngo ibi bintu byanyu ngo bya relationship ngo tubivemo, ngo ubucuti bwanjye nawe ngo buhagarare hano. Ahita ambwira ngo ariko n'ubundi ngo ni wowe wabizanye, Nyine kandi ngo ni ari byo wowe wansabye nkubwira. ubucuti. Kandi ari byo nkubwira, niba okay twari dusanzwe tuziranye ku ishuri, ariko niba twarahuye nyuma y'igihe ukampamagara tukaganira, nyuma ugatangira kumbaza gutyo nyine n'ubundi ngo ese ngo abantu tumenyane, ukambaza twa tubazo dusa nk'uguteretana, ese ukunda iki, ukunda iki? Déjà rero nishyiramo ko ari wowe Ntabwo hariya wabitangiye. ntabwo nari ndi kugutereta. Ariko ubu ngubu twakwanzura ko ari wowe urumva relationship atangiriye kumpamagara, wampamagaye nakubonye aha, utangira kumbaza utwo tubazo, mpita numva ko ari utubazo two guteretana. Yewe, ntabwo nakwitereteye. Wibyita Kuba gutereta. naraguhamagaye ngo nkasifura umuntu tuziranye ati, Tuziranye. "Yeee!" Ukamubaza, twatangira kuvugana ukazajya umbaza utubazo. Njyewe ntabwo nitaye ngo umuntu wese muziranye ugenda umubwira ngo umubaza utubazo n'utundi ngo mumenyane, icyo cyo ni wowe. Ariko ni ukuri njye ntabwo nabikoze nko kwiteretera. Nabibajije rata Guys, urumva reka mbereke icyo gihe mwebwe. nta nubwo yagiraga story ziryoshye, noneho kugira ngo ndyoshye ikiganiro, tubone ikintu tuganira, nahise mwibarisha Nyine utuntu guys, reka akunda mbereke n'iki. Mwe muze gutera comment kuri buri kibazo icyo ari cyo cyose, wenda icyo ubasha kwibuka, kuko wenda si byinshi ni bikeya, ariko icyo ubasha kwibuka. Uze gutera comment utubwire ngo uko mbyumva hano ni gutya, kuko n'undi ukuntu mbyumva byose ni ukuburana, ahubwo ugasanga mwe Ni wowe uri kubitera ariko. Mwe murajudginga mugendeye ku buryo mwabyumvishemo. Njyewe ntabwo Urumva uko nakwitera. twatangiye kuganira kwari uko tuganira gutyo, bitangira gutyo. Njye ndumva ari wowe watangiye relationship yanjye nawe. Ah, Usenga aho ho cyane se ninde? Birumvikana ko ari njyewe, ni njyewe. Reka mubwire. Reka babwire ahubwo ngewe ukuntu ari njyewe usenga cyane, uyu mugabo. Oya, ariko tukiri hagati aho, ndasa nk'ushaka kubyemera, ariko maramubwira ikintu kimwe: gusenga cyane twese turasenga pe, ariko gusenga cyane, niba nitujya kuvuga usenga cyane, twese turasenga, ahubwo kereka nituvuga umuntu uvuga amagambo menshi, kuko uraproronja. Rata, reka mbabwire, ahita Uraproronja. ambwira ngo oya, ngo ntabwo ari wowe usenga kuko twebwe tugenda iminsi, ukavuga ngo wowe wasenze uyu munsi, wowe uzasenga ejo, Ariko iyo kugira ngo hatagira tumugezeho- umuntu wiba undi. Ariko ngeyo angezeho ahita avuga ngo oya, ngo reka abe ari njye wisengera, ngo wowe uzasenga ejo, ngo uvuge amagambo menshi. Oya, araproronja pe. None Kandi se nareka kuvuga ibintu byinshi? None se reka nkwereke wa mugani, n'icyo kintu mpise nyibazaho. Urajya gusenga, okay, tugiye kuryama, tugiye gusengera kuryama, ariko arasenze: "Mana udufashe, wabanye natwe, waturinze, ibyo ndabyumva, reka turyame amahoro, turinde amaraso ya Yesu," ibyo ndabyumva, ariko ni aho niba uba ugomba kugarukira. Niba wese utangiye ukavuga ngo "Tukweretse ukwezi gutaha, urabizi dufite iyi projet iyi n'iyi, Imana uzabane natwe," urumva None se, reka ntabwo usengeye nkubaze. igikorwa tugiyemo. Reka nkubaze, ko ari ngewe mugore mu rugo, ntabwo usika abantu bavuga ngo umugore w'urugo ni Nyine niko bige Ni njye ugomba none njye Nyine ninde niko bigenda. Ninde se wundi wabisengera? Ni njyewe ugomba gusenga ibintu Kuko byinshi. twese dusenga n'ubundi. Okay, nshimye ko uvuze ko dusenga n'ubundi. Yego, icyo Tujye gihe ibi. turacyanzura ko Icyo gihe ni njye turakingana. usenga cyane kubera Ariko ko gusenga reka cyane wowe nkubwire. ni uko ukabye nyine, ukashyiramo amagambo Nyine menshi. Ndi umugore, ndi njye mugore mu rugo. Nabyo turanganya. Oya, Nabyo ni njyewe, turanganya. ni njye usenga cyane. Turanganya, Igihe cyose umugore kuko niwe usengera urugo. Ibyo ni ibintu bizwi n'abantu bose bari kubwira ngo umugore ngo niwe usengera urugo, ngo amasengesho y'umugore niyo yubaka urugo. Ni njyewe. Uyu mugore akunda kwiharira ijambo cyane. Oya. Cyane pe. Njyewe rata ntabwo Ni ukuri. nkunda umuntu njyewe uvuga ikintu nkumva njyewe No muri comment barabyanditse. Oya. Umwe wo muri comment barabyanditse, none asigaye andeka nkavuga, yampaye agahenge. Baramuhaye agahenge, simwumva. Reka mbabwire, njyewe hari ikintu avuga nkumva ntabwo ndi kucyumva neza, nkari mvuga nindeka tukagisimbuka ntabwo ndi bube nyuzwe. Noneho Mbivugiramo. iki gishatse no gusobanura cya kindi yuko twavugaga ngo ninde uburana cyane, si Ntabwo ari wamburanyaga. njye, ntabwo. None ko wari wemeye ko wiharira ijambo, ubwo urumva no Ntabwo kuburana atari uburana byemeye, cyane. ni uko abantu bagiye babivugaho kenshi ngo niharire. Iki tunakive umwana mu Gusa ninde wiyenza cyane? Ni wowe. Noneho icyo cyo reka mbabwire, niba muri bunavuga ngo ni njyewe ngo wenda Kwiyenza. ngo wiharire ijambo, ngo ugira gute harya? Uburana. Uburana. Cyane. Iki cyo niwe Kwiyenza. wiyenza cyane, niciraho akankubita umugeri. Ibyo niba mutari munabizi rwose, abantu muri mubimenye, ariyenza. Umugeri si ubwo umugeri, uzi ko abantu bashobora guhita babifata seri. Ii, nkubita Umugeri. umugeri nyine. Urugeri. Umugeri munini. Umugeri wa wundi wa Si buriya si urugusisi kakageri k'urukundo ra? Oya. Nzajya nkakwishyura. Rata, Reka reka nkwereke. mbabwire, arankubita, urumva? Ahubwo wowe Namwishyura akavuga ngo akaza none ngo ni njyewe wiyenza gute? Cyakora reka mubwire, icyo cyo wenda icyo cyo ndacyemera, kuko ariko si si Niwe ukwiyenza, ni twa niwe tuntu wiyenza, araza ni twa akagusanga. tuntu ni utuntu tw'urukundo rega turiya. Nta tuntu Oya, tw'urukundo. turabona tw'urukundo. Reka nkubwire. Hari n'igihe nsanga atetse, ugasanga ndamuniza, nawe ati "Ikuremo." Aranigana, aba ashaka ngo buri gihe mwipime imbaraga, ngo ngwino ngo ushyiremo, ngo duterure ngo icyuma. Utabikora agashaka ngo murwane, ngo buri gihe ngo turwane, ngo akagukubita. Kagasanga arirutse ngo mukomeze mu rwo niwe wiyenza. Turiya two ni joke ukuntu. Oya, uriyenza, turi mu kibazo cyo Uzi se kwiyenza. Uzi Bakugira kwiyenza inama y'ikintu uzi wakora ukuntu ukareka nabyita kwiyenza. Uzi ukuntu nabyita kwiyenza? Ubaye wiyenza ukomeje, kuki se mbikora nturakara ugaseka? Oya, ukaza Ubwo ukambwira oya, njyewe kukwiyenzaho. Umuntu nka madamu ukambwira ngo: "Umva we petit," ibintu byo kunyita petit. Aha, kuki ubigusetsa? Ntabwo Ubusa kutarakaye. Kunsuzugura. Oya. Ese ni petit? Oya, iyo nje yavuga ati: "Wagipetit we," ni wowe se kubinyita? Nuko nabikwiganye. Oya, iyo mufashe gutya kuki utarakara useka? Iyo Kandi mba iyo ngomba nkubise kukurwanya. Ni n'akageri, iyo nkubise ku kageri. Ni ikigeri. Oya, Kibi. kuki utarakara? Nuko rero narakara narakwishyura. Ubwo urumva si Namubabarira. ukwiyenza, si Ni ukwi ukwiyenza. Ariyenza, ngenda Iyo wari mwishyura. ukwiyenza byakurakaza, kuki bigusetsa ukabona ko Mbese wagira ngo kwiyenza birarakaje? Ntabwo birakaje, ariko nyine bishobora no kuba bisekeje, ariko niwe wiyenza. Ahubwo kereka iyo dutekereza ikindi kintu runaka. Oya, ikintu cyose kuba ese ubu tuvuze ngo kuburana, iyo waburanyije umuntu ararakara. Iyo biterwa no kuburana mukomeje, ariko nka biriya dukora byo rwose, umva, biriya si ukwiyenza, ahubwo icyo twagisimbuka. None ni ugukina. Kandi ari Wakina ukubita ugukina. umuntu umugeri ngo Oya, oya, kereka bibaye bivuga cyangwa se bikababaza, ariko niba ari akageri kari aho, Ariko hari igihe umuntu aba atari ukigira ukuntu ugaseka. atabyiteguye. Ikindi urakangana, ibyo byose biri mu kwiyenza. Oya. Umuntu akaba yiturije, ari muri situation ye runaka, ari kwitekereza utuntu bobo, arakangana. Nuko ari Akaza akakubwira nuko ari nijoro umunyabwoba. Nijoro akaza akavuga: "Umuryango uracyakinguye." Cyangwa se oya, we ni umunyabwoba. Hari n'igihe njya mubwira ati: "Umuntu uri mu cyumba cy'abashyitsi uramwumvishe?" Ari arakangana we. Uramwumvishe? Yagukuramo umutima. Ukabona agize ubwoba, rega biri sérieux, ukabona agize ubwoba, ntumbwira Umuntu araza arakubwiye ngo: "Numvishe umuntu mu cyumba cy'abashyitsi." Urabizi ko nta muntu urimo, nta wundi muntu muri kumwe Ariko mu we nzu. ahita agira ubwoba nkaho wagira ngo nibyo, Mbese akaba agatangira agahita yivugisha. afunga imiryango. Iki cyo ni wowe. Kuburana. Kuburana Kuburana ni ni ukwawe. wowe, ni Reka wowe. nkubwire ukuntu ari wowe. Guys, Reba reka nk'ukuntu mbereke. mu kanya, reba nk'ukuntu mu kanya twikore ni twari turimo kuvuga ibintu bya script. None n'izo nikoreye zose waziyitiriye, ni wowe Reka uburana. nkubwire guys, reka wenda mushobora kuba mutuzi, haciyeho iminsi, abo tumaranye iminsi, hari ukuntu tuganira. Muri comment mwihangane muze kutubwira umuntu mwabonye uburana cyane. Urimo uragira Icyo ngo kintu cya script baterete. twavugagaho, oya, icyo kintu cya script twavugagaho n'indi mudasobwa zindi zose twakoze zo gukinira ahantu turwana mu murima. Izakunzwe Iyo script ni njye n'abantu wayitangiye. nyinshi. Okay, twe turi kuvuga n'izanjye. izimaze kurebwa n'abantu benshi nyine zakunzwe, ariko noneho hari ako twatangiye dukina k'umukino kari kadominye, ariko kari hejuru cyane, Kariya kayoboye. ko mu murima. Nitekerereza ak'ejo bundi ndakamubwira. Kariya ko mu murima, reka mbabwire, kariya ko mu murima, utuntu turimo twaryoshye, mujye mubona mukumva. Ni njye wamubwiye ngo Ni tujye njye dukore by'icyaro, tujye mu murima. Ariko njyewe ni njye waguhaye script y'ukuntu bigomba gutangira n'ukuntu bigomba kurangira. Ariko we Ni njyewe. Okay, reba Wenda nkaga kariya ndakemera, ariko twinshi ni njyewe utuzi. Ariko wowe wamboranyaga uvuga ngo Oya, ariko tunaretse ibyo, mu buzima busanzwe ni wowe uburana Kandi cyane. ntuba ariwe uri kuburana cyane. Guys, ngaho muze kutubwira. Reka njye ndimo ndagira ngo urumva ibintuza ibi Ibinuza njyewe Oya, ndi kugira ngo nko kuri icyo ndefande ahubwo utu ingingo duscript zanjye. twose muzajya mubona, cyakora we atuvugaho Wumve utangiye atuvugaho kutwiyitirira. gatoya nka 30 ku Ni ijana, njyewe utuzana nanjye nkahita twinshi nkomerezaho. N'abantu banzi barabizi ko ari njyewe uzana script nyinshi. Ariko nk'abatuzi cyangwa muri comment, ni ukuri baze kwandika badukiranure, n'abandi baze kubireberaho abatuzi. Tubigize script wagira ngo ni filime tuba Wagira ngo ni script tuba twakinnye, ariko abatuzi baraza kudukiranura. Okay, uretse no kuvuga ngo abatuzi, Gusa uburana cyane rwose ni wowe mu pe, minsi ni wowe. mutubonye, mu gihe mumaze mutureba, mutwandikire muvuge ngo umuntu uburana kuruta undi ni uyu. Njyewe Ariko ni reka ukuri nkubwire, ntimugire niyo yaba umwe ntimubere ntimubere. Nyine niyo yaba umwe uzavuga ngo ni njye cyangwa ari wowe, akaba umwe, niwe uzadukemura. Oya, reka nkubwire. Si bagombere kuba benshi n'abatuzi. Abantu batatu nibavuga ngo ni wowe, Oh, niyo uzaba yaba umwe. watsinzwe. Okay, niyo yaba umwe ari Oya, oya, umwe ntabwo twabyemera. Ubwo se umwe avuze ngo ni wowe, undi akavuga ngo ni njye, abantu Oya, batatu, njye ntabwo ashobora ukuntu abantu batatu bazavuga ngo ni wowe uburana cyane, Oya, uzaba oya, watsinze. Ukuntu ari unaburana cyane, ibaza arimo aranangira gutya ati abantu batatu, ubu se ninde uburana Oya, cyane? Ndi kugira ngo natwe mwumvishe ukuntu Ni wowe uburana cyane. Reka nkubwire, aba Aha ni ex wowe. Aba ex ni wowe. Jewe mfite aba ex banga umwe. Aba ex shamba ni batatu, abo nzi ni Abahe? batatu cyangwa bane. No, Hari- n'umwe, Oya, n'umwe ntabwo niwe okay, ntabwo nemera. ngiye kubavuga, nanjye nemera umwe, ubwo cyaba ari kimwe kuri Oya, wowe se ntuzi, bivuge, bivuge. Oya, abazi, okay, nk'aba reka mbereke. Murabizi, iyo abantu bakundana babwizanya ukuri, kandi iyo twari tunaziranye, twize hamwe, wenda turaziranye, uwo abo azi biri official ni umwe, ni umwe, nanjye niwo nemera. Ariko abandi ngewe impamvu nabemera rwose, bashobora no kuba bagera mu 9, mu 8, ariko impamvu nabemera, niba bitarageze se ku rwego rwo kuvuga ngo Data, reka mbabwire ndagukunda, ukuntu- ntabwo yambwiye ngo ndagukunda, nanjye simbwiye ndagukunda, ugasanga biratangiye, cyangwa se tumaranye ukwezi, ariko za ndagukunda Pfa kuba zitaraza. mwarakundanye gusa. Ntabwo tutarabwiranaga za ndagukunda. None se abantu bose bakundana babwirana ndagukunda? Ariko si ubwo wongeye kuvuga ko abo nzi byanze bikunze Yesu, ubundi njyewe nawe twabibwiranaga ngo ndagukunda? Dushobora kutabibwirana, ariko ubona ko Nyine, menye ko urukundo rero ruhari. N'abo ngabo mwakundanaga. Kandi nawe haciye amezi 4 turabibwirana. Njyewe Ndumva- Reka numve. Njyewe Okay, reka nkwereke. Okay, Abo iyo hacagaho ukwezi, nta n'ukwezi kwashiraga, nawe twarakundanye, hacaho amezi 4 naza ndagukunda, ariko dusa nk'abateretana. Ubwo rero iyo biza ku iyo nabo iyo muri ayo mezi 4 ageramo, ndagukunda yari kuzamo, ariko mu gihe zitajemo niyo ndumva ari Mbese ubwo nk'umunani. ninde ufite aba ex Ntawe. benshi? Turanganya basi. Oya, Oya, turanganye. Tunganye. Turanganye. Tunganye, iki ngiki tureke kukiburanaho. Kuko n'undi aba ari official twese tuziranyeho ni umwe Ni umwe. umwe umwe.